mu kazi kanjye ka buri munsi nk'umugide inshingano zanjye no gutegura uburyo bwiza bwo kwakira abashyitsi basura urwibutso nkanabafasha gusobanukirwa amateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo ya Genocide mu gihe basura inzu y'amateka ndetse ibindi bice bitandukanye bigize urwibutso. It's a pleasure to welcome you. I'm Colombo Muhoza, one of the staff here at the memorial. So the place you're visiting is called Kigali Genocide Memorial. It's a place of remembrance and learning. Nk'uwarokotse Genocide yakorewe Abatutsi, icyo bivuze kuri njye numva ari iby'agaciro gakomeye, kuko mu kazi kanjye ka buri munsi numva mpora nibuka kandi ngaha icyubahiro abishwe muri Genocide yakorewe Abatutsi, numva mporana nabo ndetse nkanabasabira. Ni akazi kagoye gasaba ubwitange ndetse n'imbaraga. Ikintera imbaraga mu kazi kanjye ka buri munsi ni ukubona urwibutso rusurwa cyane n'abantu batandukanye kandi bagatahana ubutumwa bwiza binyereka ko akazi dukora ka buri munsi hari benshi bigira icyo byigisha, kuko icyaha cya Genocide ni icyaha ndengakamere gikwiye kwirindwa hakoreshejwe imbaraga zose. Ubutumwa naha buri wese muri iki gihe cyo kwibuka ni uko tugomba kwibuka twiyubaka, ntiduheranwe n'agahinda, kuko aho twavuye niho hakomeye kandi bigaragarira buri wese. By'umwihariko muri ibi bihe twibuka ku nshuro ya 29 Genocide yakorewe Abatutsi, hano ku rwibutso turabakangurira kudusura tukabafasha guha icyubahiro abacu twabuze mu gihe cya Genocide, baba bashyinguye hano cyangwa se hirya no hino mu gihugu. Twiteguye kubaba hafi no kubafasha ndetse twese tugafatanya gukomera muri ibi bihe byo kwibuka.